Uri sérieux? Kamvuga ideni ngufitiye. Wahise kunyishyura igare. Mwebwe maze Wahise kubamenyera. kunyishyura igare. We maze kubamenyera. Wahise Muza kunyishyura kuri igare. set yanjye mwebwe mukambwira ngo mbafitiye amadeni. Amadeni mbafitiye ni ayahe? Bo, Ideni ngufitiye ni irihe? bimeze rero. We, ideni ngufitiye ni irihe? Wowe ngufitiye irihe deni? Wowe Mfite turuwasi. ngufitiye irihe deni? Vuga bari kwishyura. Ushobora kuzana kuri set yanjye ukanyicira set. Gana rino gare mu nzu hariya. Indesi. Navuga itega. We, vuga ideni ngufitiye wowe, uburyo ushobora kuzana ukanyicira set. Wowe ideni ngufitiye ni irihe? Ngo watoragura irangamuntu yanjye, nataye irangamuntu ryari? Wowe urinde? Ninde wagutumye? Wowe ninde? Arya ashobora kuba yagukinisha. Urabona nasinze njyewe? Yagukinisha. Harya ngo ndasinda njyewe? Yesu nawe Ngo ndasinda. Njyewe ngo ndasinda njyewe? Njyewe ngo ndasinda njyewe? Wowe ngufitiye irihe deni? Wowe ngufitiye irihe deni? Ntazongere, mbabarire. Ufitiye irihe Ntazongere. deni? Wowe ngufitiye irihe deni? Kumfatira igare mu Harya ngo mba nasinze? Isi yanditse. Mubona nambaye gutya mukagira ngo njye nasinze mwebwe? Kumfatira igare. Ntabwo nasinze, bro. Ninde wagutumye wowe? Ninde wagutumye? Reka igare turipire ku ruhande, tuvugane nyina. Tuvugane iki?